Abantu barimo baraduhanganisha kare, babahaye message, barashaka kunyirukana. Nawe uri Barashaka ubutumwa gucomeka. se? Ngo naravuze ngo nkurusha ibitekerezo. Abantu barimo baraduhanganisha kare, babahaye message, barashaka kunyirukana. Nawe uri Barashaka ubutumwa gucomeka. se? Ngo naravuze ngo nkurusha ibitekerezo. Mwaramutse ariko. Mwaramutse kare. Wigeze Ikaze. kuvuga wikinira ngo ninshaka sinzagaruke. None Nashaka kukureka ngo ndebe ko amasaha hano yabyimba. Bwari ubwa mbere se? Karenzi, yari ibintu mutanzeho rero, buriya njyewe Amasaha ane wayabyimba. Ibintu byonyine nkora nkumva ndishimye, ndanezerewe, ni ukuvuga ibintu by'imikino, by'imipira. Ntibijya bimbana bike, ntibijya bibura. Ntujya unanirwa. Sinjya nanirwa. Ntibijya bishira. Ntibijya bishira. Ibi bintu nkora nzi kubikora, so urajya nshidikanyaho. Ngo bagushinja kubyirata, kubizi. Nawe se nawe warabimenye? Kwitera icyotezo. Kwitera icyotezo, ngo ko mfite ibitekerezo byinshi. Abantu barimo baraduhanganisha kare, babahaye message, barashaka kunyirukana. Nawe uri Barashaka ubutumwa gucomeka. se? Ngo naravuze ngo nkurusha ibitekerezo. Ngo nkurusha ibitekerezo. Ikibazo cyaba wenda Ariko uziko ntari nzi ko nabivuze, buriya nibonye babikase. Nanjye nabibonye babinyoherereje, ariko nza no kubitekerezaho, ndavuga nti ubundi se hari igipimo gihari Cy'urusha undi ibitekerezo? Ibitekerezo. Ah, niba byaragukomerekeje Ariko ariko niba byaragukomerekeje, I'm sorry. Oya, ntibishoboka, Apologies. ntibishoboka Eh? rwose. Gusabye imbabazi imbere y'Abanyarwanda. Ntibishoboka. Kugize ubwoba. Nabugira zezi bose ntabwo siko mukina, urakina n'ubuzima, siko ukina sha. Kugira ubwoba, kugira Arakina. ubwoba. Eh? Kugira uzi ubwoba. Uretse ko ntanabibonamo ikibazo, ariko niyo cyaba kirimo, izi débat tuba turimo nyine, ibaza ibintu wavuze nawe ntubyumve ko Ntabwo wabivuze. nigeze mbimenya Nanjye batarabikora. sinabyumve ko wabivuze, kuko wenda iyo mbyumva nari kwihagararaho nkavuga ntabwo bindusha. N'ikimenyimenyi Ugahita unyibutsa imyaka undusha muri ndakurusha carrière, imyaka, dore no ibyo mu bukure. nagezeho, tukajya wenda muri iyo débat, ariko sinabyumvise. Nanjye sinabyumvise ngo warabivuze. Heureusement, ariko nta n'ikibazo kirimo, nta gipimo gihari kuba wenda nshobora kubaho ngeze ari ukubera n'imyaka nkurusha cyangwa n'ibyo n'amahirwe nagize, ariko bitavuze ko nkurusha ibitekerezo cyangwa ubwenge. Ibyo byose wenda Aho urabundushaho ukagira Imana wese ngo ubeshye. Ariko ko utangiye kugira Narahubutse ubwoba, rwose. ko wagize ubwoba. Gusaba imbabazi imbere y'Abanyarwanda. Mundusha ibitekerezo, Lorenzo mundusha Linda. ubwenge, mundusha amafaranga, mujye mumvunguriraho ku bitekerezo. Nanjye ndabikurusha. Nese ngubeshye. Nanjye ndabikurusha. Wipimye wowe nakumerera nabi cyane. Nipime undebe, nipime undebe, ariko uzi ko wabyibagiwe. Nawe ugiye kunyipimaho. So Wari umuyobozi wigeze kuvuga, ari mu nama ahantu n'umukuriye, hanyuma agira atya rwose ngo aramukandagira atabishaka. Ange aramubwira ati: "Rwose nyakubahwa, ikirenge cyanjye cyayobeye munsi y'icyanyu, mumbabarire." Ngo Urumva? Ikirenge cyanyu. Lorenzo, urabona Lorenzo ankandagiye ntabimenye, akarekeraho ikirenge, agakeka ko akandagiye nko ku rubaho. Nyuma akaza kwiranda compte ko yakandagiye umuyobozi we. No umuyobozi, oya. Oya. Ni umuyobozi wamukandagiye. Ariko atamubwira ngo nyakubahwa Ariko mwankandagiye. Abura uko amubwira ati: "Nyakubahwa, mwankandagiye." Ati: "Ikirenge cyanjye cyayobye, gikora amakosa." Ikirenge cyanjye cyakubaganye, cyayobeye munsi y'icyanyu. Ntabwo yari yababaye, ntabwo yari yababaye. Mwakibohora. Yari yababaye. Oya, ntabwo yari yababaye. Yari yababaye, abura uko Oya, ntabwo abivuga. yari yababaye. Mwakibohora. Nababaye nakubwira ni: "Boss, urankandagiye." Mwakibohora kikavamo, usanze rero ndi Reka tubashimire mukomeje kubana natwe, muri kumwe n'Amakuru Mix TV. Ntucikwe n'andi makuru tukomeza kubategurira, ay'imikino, ibyamamare n'amakuru y'isi.